kurya babyiye wowe wenyine. Kopete nahageze, ndacyatikise. Mwana, Sha. ube watetse byinshi wari. Umva noneho, uyu munsi niwo uragura ubu, ndabizi uracyayafite. Naguze n'ay'ikibiriti nijoro gusa, naba nyafite nyakuye he? Nta ni igikarito cyari hamwe cyose cy'amafaranga watwaye. Igikarito se shahu, ubizi, uzi ba bakobwa ibintu bankoreye. Jesu, Jesus is Lord. Ahubwo nk'umuntu wadutumiye hano, byanga byakunda, ubwo nta n'akarawundi ka mbere urazana kwanza. Mva, plan mfite noneho rero ninjyane mu Iyi ni ibiceri. Amfasha bize, njyewe ibintu byose biba bipanze neza, buri kimwe cyose hejuru y'ikindi. Irarya. Umutwe wanjye urakora, papa. Gira vuba, gishaka amafaranga nk'uwayataye. Umva noneho yegerane, ubu tugiye ni ukugambana. None njyewe ngiye kuzaba boss, umva. Bwarashize nari mbayoboye ariko. Umva, nta ribi, nanjye ngomba kuba boss, wowe uzambera manager. Jesu wese muha akazi, urumva wowe? Manager. Umva nyine, we ikintu ugiye kuzakora, Niwe ndabona. uzajya ugenda ushaka abantu, urumva, baza gushaka akazi, urumva? Gushaka abantu. Eh, none twe tuzavuga ko N'abatoragura umva se, amazi. Tuzavuga ko dukora umuryango mpuzamahanga wita ku mfubyi n'abapfakazi, imbabare n'abatagira akazi. Ariko turimo tugashaka amana. Urasa ku ntego. Nyine. Tugende Umva ma. se, uzajya ubazana tujye tubaca amafaranga makeya, urumva? Tuyabaca. Tugaca amafaranga makeya nyine, baje gushaka akazi, yo gufunguza konte, amafaranga ya mashini tuzabaha, urumva? Kajama mashini se nugira na calculatrice urabona kuri. Ntabwo wasanga muri bya biceri yarayiguze mu Ntabwo mashini. twabura hano dutira mashini, papa. Positivo zirahari. Umushinga ntabwo. Deri mashini zirahari, urumva? None umva ukuntu Mashini ibintu bazanye. bimeze sasa. Noneho abantu bazajya baza dushaka ahantu dukorera, Hanyuma urumva? se tuzakorera he? Tuzavuga ko nyine kubera ibiza byadusenyeye imvura. Ya jama ndagaswi. Oya, Biza urumva? biteye imvura. Oya, nyine ibiza byadusenyeye ibiro, urumva? Eh. Noneho ko minisiteri ibishinzwe yadushyize mu mashuri ngo tube dukorera, murumva? Noneho bazajya baza, ugenda ubaza, utangiye kubyemera, bagenda baza tubaca amafaranga, tubaca Tuzaza. amafaranga. Tubaca ngahe? Tuzajya tubaca nibura wenda nk'100,000. 100,000 mbere ku mubare wa kugabanya. Kora gitipa. None urabaca 100,000? Naho ngaho rero none se mani Umudugudu akorera ubuntu ariko. ko twibye ibihumbi Hanyuma- 700 ubushize, hari icyo yatumariye? Hanyuma se? Ziri kurya gokira. Genda Genda gukora iki? Umva, mu gitondo, umva ukuntu ibintu bimeze kwanza. Noneho mu gitondo ugenda uja gushaka abantu baza gushaka akazi, urumva? Nawe noneho ku biro hahandi. Manager. Nka manager, tunanjye nka boss. None se ubundi abantu tutagiye kure, njye namutse ngiye nkabareba nkabarara iwanyu, mugaca mbaza abantu. Mu gitondo babaza mu ibanki. None uko boss, munyakuri boss ni ahantu gitondo. Mutegereje mu manager. Ubona hano handitseho ko ntekera papa wawe ibirayi. Twagize. Ni Biri niyo naraje yose. nireba uyu mukobwa yirirwa kuri chat, ubundi gushaka bagutwara impyiko, ubundi guhita mwana ibereje mumeze gutya. Oya, ibyo Ngo ibyo tubireke nyine, tubyihorere, wowe tugenda tugende dukomera ku kazi, noneho ngiye dushaka wagenda akazi. ubabwira ati ni ibyo gusa. Sawa. Ubundi washobora kwicara ku ntebe ubundi Umva yewe, kwicara. ukoresha mashini. Ibyo ni nabyo nize gusa, ubu ushoba iki ko umuntu ucecetse gusa? Njyewe ako kazi ntuzangaruka imbere niba Mwana, ukuntu utangiye kandi nakwirukana hakiri kare. Njye ikintu nshaka abantu bari active, abantu bagira gutya. Twebwe tugerageza. Tuva mu magambo, twereka akazi. Niba muzi ngo ni ibintu ntegereje n'ibibika gusa, urajya imbere y'umuntu w'akazi wanditse kuramo icyo kintu. Ese wowe ukora ibintu wabijyana imbere ya boss man, noneho nshaka ngo mbe muri siriya yintuza. Umva se, noneho twe tugiye kugenda kwanza bakomanga. Kubandika muri mashine. Ngiye kubandika muri mashine. Ariko sinzi nk'abajya inyuma gatoya nze. Nze mashine. Imashini password. Password. UN se yongeye kohereza message na imashini zirimo password se. Bibaho se kandi? Asimana. No. Nyine ntabwo bashyizeho turabikora twitonze. Ako n'ubundi wa mugani ndabona na wireless yagiye. Na wireless, okay, bashyiremo nabo baracunga. Kwandika mu gakayi tuzabashyira muri mashini nyuma. Twagiye noneho nta bintu byinshi. Muje nawe uri mu baje gushaka akazi. Yes. Amazina yawe. Amazina y'ababyeyi bawe. Nyanzamurikimana Mumereye Maria Focus Vianney. Maria Focus Vianney. Amafaranga yo gufunguza konti wayazanye? Angahe boss? Amafaranga yo gufunguza konti nayo mashini wayazanye? Angahe boss? Amafaranga yo kamaga tupime bitwiga ku. No. Nawe izi mashini uzi gukoresha mashini? None ubu ngubu ibyo gutangira ufate barawe. Ariko Wowe wamufundiye. Wewe gihumura. Njye ninjye mufundi bahaye certificate mbere ku isi. Tangira. Humura. Uyu ko muyete? Yesu! Mbwa neza. Nizere nimukorera ibintu bipfuye. Wewe humura mama. No mu karere bazakwibuka. No. Sekirite, icyo gihe numva ko nakubwira abantu barangiye. Ibyo birenge numva ko barangiye bimeze bite? Mbona hano habaye iki? Muri gukora iki hano mu kigo cyanjye? Ninde wabahaye? Aba ni bande? Ako se mwebwe mwasohotse ntabwo mubona ko baje gukuramo password muri mashini? Mwe mwasohotse ntabwo mubona ko baje gukura password muri mashini? Nese boss, password bazikuza minyuro n'amapiki. Bariga password zavuye muri UN, twe dukorera ikigo cya UN. No. Ibintu ni ibi. Nshaka kumenya No. Ahubwo mashine simbona ari iy'ikigo cyanjye, ari iyo mwaka yo mu biro byanjye. Mashine mwayibonye gute? Mwayikuye? Mbwira. Njyewe naje gushaka akazi. Waje gushaka akazi? Mfite abafundi hano, mpereza hano, mpereza. Mba nta None niba ushaka akazi, jya kubwira bosi wawe. Ndashaka nonaha polisi ikora akazi kawe kuko muri abacikacumu. Byose ni akazi hagati. Bambwire. Ndakuzirika.